Uwo mugabo ati nuko narete kuba maso no kwirinda nakundiye kwifuza kwanjye ko kunjyana ho gushaka nakoze ibyaha by'ibyitumano byo kugomera umucyo w'ijambo ry'Imana no kugira neza kwayo nababaje umwuka wera aragenda sinkimufite nihamagariye satana araza mbamo narakaje Imana irandeka ninangiye umutima uburyo butuma ntakibasha na gato kwihana umukristo abaza musobanuzi ati Zaburi nshya bakunzi bazabona cyane ngiye kubasuhuza mu izina rya Yesu amahoro y'Imana n'abantu namwe gira nkuko twari twabyemeranyije twavuze ko tugomba gusoma kano gatabo k'umugenzi kuva kunange kugeza ku musozo gira ngo mbibutse ko hari ibice bibiri hari kino gitabo hari n'ikindi gitabo tugomba kuzasoma hanyuma intego si ugusoma ahubwo intego no kugira ngo twumve icy'umwuka ari kubwira amatorero mu gihe gisa nk'iki ngiki hanyuma bitume turushaho kugira umutima w'ubwenge ndetse bitume turushaho kuba mu nzira ikwiriye mu Kristo ujya mu ijuru kuba mu nzira nta kundi kuba muri Kristo Yesu ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo ufite umwana ni ufite ubugingo utamufite nta bugingo afite munyemerere dutangirane turagatangiye kujya ku musozo ngira ngo mbibutse ko ku muntu waba wifuza agatabo k'umugenzi twamurangira ahantu kari ukabasha kukabona ukazajya ugatuka ukakitungira ukajya ugasoma umunsi ku munsi hanyuma ndabizi neza ko bizafasha abagenzi benshi muri uru rugendo rujya mu ijuru Yesu aba umugisha data twese mu ijuru turagushimiye cyane kuko umugambi wawe ku mwana w'umuntu ari mwiza ni mwiza tugushimiye cyane ko ubereye mwiza abantu bose bagutegereza uri Imana ya twese uri Imana itarobanura ku butoni ijambo ryawe rirambwira ngo abanshakana umwete bose bazambona turi imbere y'amaso yawe rero dufite ishyaka n'umwete byo kukubona njyewe na mwene data mushiki wanjye unkurikiye kuri Zaburi nshya turashaka kukubona turashaka kuba mu buzima bwacu bwa buri munsi unyemerere uko gukwiza kw'Imana kube kuri twebwe unyemerere buri wese agira ikintu yungukira muri uyu mwanya tugiye kumara dusoma iki gitabo cy'umugenzi shimwa kandi ushyirwe hejuru tubisenze gutyo twizeye mu izina rya Yesu amen yitwa ngo ni umugenzi igice cya mbere uko igitabo cyitwa umugenzi igice cya mbere gifungura page ya mbere utusoma ngo umugenzi mu gifaransa handitse ngo le voyage du chrétien en kinyarwanda hanyuma harimo amagambo ateguza avuga ngo umwanditsi w'iki gitabo yitwaga Yohana Bunyani yavukiye mu Bwongereza mu mwaka w'1628 se yari umucuzi kandi nawe yize uwo mwuga yize imyaka mike gusa mu ishuri ry'abana yiga gusoma no kwandika gusa yari afite ubwenge bwinshi bwa kavukire ariko nta buryo yabonye bwo kwiga byinshi nubwo yari azi kwandika no gusoma imyandikire ye iteka yararimo amakosa menshi akiri umusore Yohana Bunyani yakundaga gukora ibyaha cyane ariko yabikoraga umutima umurega azi ko Imana izabimubaza umunsi umwe yumvise bigisha ku cyaha cyo kwica isabato yumvijwe ry'Imana mu mutima we rimubaza riti urahitamo iki kureka ibyaha byawe ukazajya mu ijuru cyangwa kubikomeza ukazajya muri Gehinomu agira ubwoba bwinshi maze ariheba yibwira ko atagishobora gukizwa bukeye ahura n'abagore batatu bakijijwe baganiraga iby'Imana bahagaze ku irembo ry'urugo atangazwa n'amahoro yabo n'ubuhamya bwabo bwo kubabarirwa ibyaha no gukizwa n'umwami Yesu amenye ko abo bagore babonye Yesu Kristo koko icyakora ntiyakizwa uwo mwanya yongera guhura na Apoloni nabwihebe ibihe byinshi ndetse hari ubwo yari hafi kumera nka wa mugabo mu kazitiro kwa Musobanuzi ariko bitinze agera ku musaraba umutwaro umuva ku mugongo arakizwa atangira kuvuga ubutumwa hose Imana yamukoresha maze mu mwaka w'1963 himikwa umwami mushya utaremeraga ko tararobanuriwe ubu pastor mu buryo butegetswe bavuga ubutumwa Yohana araregwa ajya mu rubanza bamutegeka kureka kuvuga ubutumwa aranga bahera ko bamushyira mu nzu y'imbohe
yamazemo imyaka 12 kuba mu nzu y'imbohe kwamuhaye uburyo bwiza bwo gusoma igitabo cy'Imana no kukirondora cyane kandi Imana imikoresha mu zindi mbohe. Icyamubabazaga ni kimwe gusa, ni ibyo gufasha umugore we n'abana. Ntiyashoboraga gucura, nuko yiga undi mwuga wo kubaha utuntu, abohesha urudodo, akabigura amafaranga akayohereza iwe. Ntiyanditse byinshi muri icyo gihe, bitinze baramurekura abona umudendezo wo kuvuga ubutumwa no gukorera Imana. Mu mwaka w'1376 bongera kumufunga amezi make nibwo yanditse iki gitabo kiboneka mu mwaka w'1978. Abantu baragikunda ku buryo butangaje, gikwira hose mu gihugu cyane cyane mu ngo z'aboroheje, gikundwa n'abana n'abakuru, ubu kimaze guhindurwa mu ndimi zirenga 120. Ubwa mbere imfura n'abanyabwenge basuzuguraga iki gitabo bati nta mucuzi wakwandika igitabo, ariko buhoro buhoro gitangiye kumenyekana muri bo. Yohana yarapfuye kera, baragisoma baragitangarira, basanga ni ingenzi rwose. Bibaza ko umuntu w'umukene w'umwuga ugayitse utize n'iby'ubwenge yashoboye kwandika. Birabayobera, icyabimuhesheje ni kimwe, yari azi igitabo cy'Imana uburyo butangaje, bisa naho yagifashe cyose mu mutwe. Ni ukuri gutinya Uwiteka n'itangiriro ry'ubwenge. Iki gitabo cye cyuzuyemo amagambo y'Imana akurikiranye, ni menshi cyane. Tugisoma iki gitabo twibuke yuko ari nk'ubuhamya bwa Yohana bunyane ubwe. Ryasenga yaryamyemo akaharotera mu itangiriro ryacyo, ni ya nzu y'imbohe yari afungiwemo. Tugerane nawe ku irembo ryo kwihana no kwa Musobanuzi, kandi cyane cyane ku musaraba w'Umwami Yesu Kristo, duture umutwaro w'ibyaha maze natwe dukomeze urugendo. Iyo nzira ni nziza cyane, kandi rero nta yindi igera Isiyoni. Reka turebe ibirimo. Icya mbere ni umuntu wari uhetse umutwaro. Icya kabiri ni mubwiriza butumwa. Icya gatatu ni abaturanyi ba Mukristo. Icya kane ni Isayo Gahindagasaze. Gatanu Bwengebwisi. Gatandatu irembo. Karindwi Musobanuzi. Umunani umusaraba. Icyenda abasinziriye n'aburiye inkike. Icumi umusozi witwa Biruhanye. Cumi na rimwe ni inyumba nziza. Cumi na kabiri igikombe cyitwa Mucisha Bugufi. Cumi na gatatu igikombe cyitwa Igicucu cy'urupfu. Cumi na kane Mwizerwa. Cumi na gatanu Magambo. Cumi na gatandatu Urembo Rw'imburamumaro. Cumi na karindwi Mwishakirandamo. Cumi n'umunani Dema na Mukaroti n'Uruzi Rwiza. Cumi n'icyenda Bwihebe. 20 Imisozi y'igikundiro. 21 Nta bwenge na nizera buhoro. 22 Muriganya. 23 Muhakanamana. 24 Ubuhamya bwa byiringiro. 25 Nta bwenge yanga kugirwa inama. 26 Ibyo gutinya kwiza n'iby'abasubira inyuma. 27 Igihugu cyitwa Beura. 28 Uruzi ni rwo rupfu. 29 Ururembo Siyoni. 30 Iteka nta bwenge yaciriweho. Hanyuma ibishushanyo birimo Mukristo arangirwa inzira. Igishushanyo cya kabiri ni Mukristo namubwiriza butumwa ku musozi Sinayi. Igishushanyo cya gatatu ni Mukristo ageze ku musaraba. Igishushanyo cya kane intare zari zishimutswe. Cya gatandatu Mukristo arwana na Apoloni. Cya gatandatu Mwizerwa ariregura. Cya karindwi uko bacitse mu gihome cy'ishidikanyamana. Cya munani nizera buhoro atewe n'abambuzi. Cya cyenda binjira mu irembo Siyoni. Reka dutangire. Turatangira kuri umuntu wari uhetse umutwaro. Nanyuraga mu butayu nibwo iyi si mbona ahantu hari isenga ndyamamo. Twibukiranye ko ubwo yari ari muri gereza cyangwa se mu nzu y'imbohe. Ndasinzira ndota inzozi. Muri izo nzozi mbona umugabo wambaye ubushwambagara ahagaze ateye umugongo urugo rwe, afite igitabo mu ntoki, ahetse umutwaro uremereye mu mugongo. Zaburi ibice 38 umurongo wa kane. Mwitegereje mbona abumbuye icyo gitabo, aragisoma, akigisoma ararira.
ahinda umushyitsi, maze atakibasha kwihangana aratakaraboroga ati ngire nte ngire nte. Akimeza atyo atahiwe agezeyo amara umwanya ashoboye wese akimeza atyo atahiwe agezeyo amara umwanya ashoboye wose yiyumanganije kugira ngo umugore we n'abana be batabone umubabaro we, ariko ananirwa kumara umwanya munini acecetse kuko umubabaro we ugwira. Nicyo cyatumye aheruka kubungura ubwenge atangira kubabwira ati mugore wanjye nkunda namwe bana banjye njyewe inshuti yanyu n'amagara y'amagara nishwe n'umubabaro ndemereye cyane, kandi nabariwe inkuru y'impamo y'uko uyu mudugudu wacu uzatwikwa n'umuriro uvuye mu ijuru. Muri iryo rimbuka riteye ubwoba njyeweho bwanjye nawe mugore wanjye namwe bana nkunda tuzarimbukana bibi, keretse ubuhungiro ntarabona bwaboneka bwo kudukiza. Bumvitse ibyo bene wabo baratangara cyane, suko bemeye yuko ibyo yababwiye ari iby'ukuri, ahubwo nuko bibwiye yuko yafashwe n'indwara isarisha. Nuko kuko bwari bwije bakibwira yuko ibitotsi byabasha kumukiza bihuta kumuryamisha, ariko ijoro ryose ringanywa n'amanywa kumubabaza. Nicyo cyatumye mu kigwi cyo gusinzira akesha ijoro asuhuza umutima arira cyane. Mubwiriza butumwa bukeye bamubaza uko ameze arabasubiza ati ndarushaho kumera nabi, maze yongera kuganira nabo ariko bo batangira kunangirwa imitima kandi batekereza kwirukanisha indwara ye kumutota no kumukankamira. Rimwe baramusekaga ubundi bakamutota byarimba bakamuzinukwa rwose. Nicyo cyatumye atangira kwigunga mu nzu kugira ngo abasabire abababarire no kugira ngo yiganyire imibabaro we, kandi yagendagendaga mu mirima wenyine rimwe asoma ubundi asenga amara iminsi agira atyo. Bukeye mubona agendagenda mu murima asoma igitabo cye nk'uko yamenyereye afite agahinda kenshi, akigisoma araturika arataka nk'uko yagenjeje cya gihe kindi ati nkwiriye gukora nte ngo mbone gukira. Mbona kibaguza nk'ushaka kwiruka, maze arahagarara kuko atabashije kumenya aho ajya. Mbona umugabo witwa Mubwiriza butumwa aza ahari aramubaza ati uratakishwa n'iki? Aramusubiza ati mutware nabwirijwe n'iki gitabo mfite mu ntoki yuko nashiriweho iteka ryo gupfa, kandi ubwa nyuma nkaba mbikiwe kujya mu rubanza. Abaheburayo 9:27, kandi numva yuko urupfu ntarushaka n'urubanza ntazashobora kurutsinda. Nuko Mubwiriza butumwa aramubaza ati ni iki gituma udashaka gupfa ko ubugingo bufite ibyago byinshi? Uwo mugabo aramusubiza ati nuko ntinya yuko uyu mutwaro mpetse ku mugongo uzanzika ukangeza hasi y'ikuzimu nkagwa ahatanyiteguriwe muri Gehinomu. Kandi mutware ubwo ntiteguye kujya mu nzu y'imbohe niyo rupfu rw'umubiri, siniteguye no kujya mu manza ubwa nyuma nkicwa urupfu rw'iteka. Gutekereza ibyo niko gutuma ntaka buri munsi. Maze Mubwiriza butumwa aramubaza ati ubwo umeze utyo ni iki kiguhagaritse aho? Mubwiriza butumwa amuha umuzingo w'igitabo cy'uruhu wanditsweho ngo ninde wababuriye ngo muhungu umujinya uzatera. Aho ni muri Matayo 3:7. Aragisoma yitegereza Mubwiriza butumwa cyane aramubaza ati mpungire he? Mubwiriza butumwa amutungira urutoki hirya y'agasozi kagari cyane aramubaza ati urarura ririya rembo rito. Muri Matayo 7:13, reka tuhasome mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo bene data barusheho gufashwa. Matayo 7:13, reka tuhasome mu izina rya Yesu Kristo. Matayo 7:13 havuga amagambo meza avuga ngo munyure mu irembo rifunganye kuko irembo ari rigari n'inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini kandi abayinyuramo ni benshi. Uwo mugabo ati oya. Arongera amubaza ati urarura ririya tabaza ryaka cyane. Zaburi 19:105, reka naho tuhasome mu izina rya Yesu Kristo. Zaburi 119:105. Ijana na cumi n'icyenda umurongo waho w'ijana na gatanu.
Katasome mu izina rya Yesu Kristo. Aravuga ngo ijambo ryawe nitabaza ry'ibirenge byanjye. Ni umucyo umurikira inzira yanjye. Hanyuma tugasoma hano muri Petero wa kabiri igice cya mbere umurongo wa 9. Nuko aramusubiza ati sinzi ahari ndaribonye. Maze mubwiriza butumwa aramubwira ati uboneze kuri riri yatabaza ujyeyo udateshutse. Nuko rutyo uri bubone iryo rembo. Nuri komangaho urabwirwa ibyo ukwiriye gukora. Maze ndota atangiye kwiruka. Ariko ataragera kure y'urugo rwe umugore we n'abana be babibonye baramuhamagara ngo agaruke. Yipfuka mu matwi akomeza kwiruka avuga ati bugingo we budashira. Ruka ibice 14 umurongo wa 26 reka tuwasome. Ruka ibice 14 umurongo wa 26 reka tuwasome twihuse mu izina rya Yesu Kristo. Ibice 14 umurongo wa 26 aravuga ngo umuntu uzahondi ntiyange se na nyina n'umugore we n'abana be na bene se n'abashiki be ndetse n'ubugingo bwe uwo ntashobora kuba umwigisha wanjye. Nuko ntiyakebuka habe na gato ahubwo akomeza guhunga yerekeza hagati mu kibaya. Abaturanyi ba Mukristo basohorwa no kureba uko yiruka kandi akiruka bamwe baramusekaga abandi baramukangisha abandi baramuhamagara ngo agaruke. Muri bo hari harimo babiri bagambiriye kumugarura bamuhase. Umwe muri bo yitwaga mudakurwa ku ijambo undi yitwa Nyamujyiryanino. Icyo gihe yaramaze kubaha intera ariko bo bajya inama yo kumukurikira baragenda hashize umwanya muto bamugeraho arababaza ati bagenzi banjye muzanywe n'iki? Bati tuzanywe no kukugira inama yo kugarukana natwe. Arabasubiza ati oya ntibishoboka mutuye mu mudugudu witwa Rimbukiro aho nanjye navukiye. Mbonye yuko ariko kuri kandi hazaza igihe vuba cyangwa kera muzapfirayo muzikwe mugere hasi kuzimu. Nuko nshuti zanjye mwemere ibyo mvuze tujyane. Mudarwigukurwa ku ijambo aramubaza ati utiki dusiga inshuti zacu n'ibitunezeza byose. Mukristo aramusubiza ati ye kuko ibyo mwasiga byose bidakwiriye kugereranywa n'ibice mu byo nshaka guhabwa kugira ngo binezeze. Reka nsome Abaroma ibice 8 umurongo wa 18. Abaroma ibice 8 umurongo wa 18 haravuga amagambo meza avuga ngo mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa kandi mwakwemera kujyana nanjye ntimusubire inyuma mwazemera nkanjye kuko aho njya bafite ibibahaza bigasigara. Ruko ibice 15 umurongo wa 17 nimuze muhinyuze amagambo yanjye mudakurwa ku ijambo ati ibyo ushaka ni ibiki bikurekesha iby'isi byose. Mukristo ati ndashaka ibiragwa bitabasha kubora cyangwa kwandura cyangwa kugajubuka bibitswe mu ijuru aho bitabasha kwangirika kugira ngo ababishaka bazabihabwe mu gihe cyategetswe n'Imana. Alleluya. Ibyo byanditswe mu gitabo cyanjye niba wemeye kugisoma urabibonamo. Mudakurwa ku ijambo ati ashwi kuraho icyo gitabo cyawe uragarukana natwe cyangwa ururere. Mukristo ati ndanze kuko nafashe yasuka. Ubwo turasoma muri Luka ibice 9 umurongo wa 32. Ntabwo iyi mirongo yose tuyisoma ariko y'ingenzi turaza kuyisoma. Ruka ibice 6 umurongo ibice 9 umurongo wa 62 haravuga amagambo avuga ngo ariko Yesu aramubwira ati nta muntu ufashe isuka ureba inyuma ukwiriye ubwami bw'Imana. Mudakurwa ku ijambo ati nuko rero Nyamujyiryanino duhindukire twitahire. Hari habibone babasazi benshi bameze nk'uyu kandi iyo bibwiye bitari byo bibwira ko barusha abandi ubwenge barindwi bashobora kuvuga impamvu zo kubihakana. Nyamujyiryanino ati witokana Mukristo uyu ni umuntu mwiza niba ibyo avuze ari ukuri aturusha gushaka ibyiza. Ku bwanjye umutima wanjye unyosha kujyana nawe. Mudakurwa ku ijambo ati utiki nawe ubuze ubwenge nkawe nyumvira dusubirane iwacu. Ninuza uzajyanwa n'umuntu usaze utyo subirayo subirayo niho uri bube ugize ubwenge. Mukristo abwira Nyamujyiryanino ati ahubwo tujyane Nyamujyiryanino ibyo navuze biriho n'ibyiza bindi byinshi kandi byabonwa.
Nawe niba utabyemeye soma ibyo muri iki gitabo cyanjye kandi kugira ngo umenye yuko ibiririmo ari iby'ukuri byose bihamwa ko ari koko n'amaraso y'uwacyandikishije. Nyamujyiryanino abwira mudakurwa ku ijambo ati nuko mudakurwa ku ijambo sinshidikanya ahubwo ngambire kujyana n'uyu mwiza no kujya nsangira nawe ibyo abona maze abaza Mukristo ati nshuti yanjye nziza mbese uzi inzira ijyaho heza. Mukristo aramusubiza ati nayobowe n'umugabo witwa mubwiriza butumwa ngo nkwiriye kwihutira kugera ku irembo rito twerekeye niho turi bubwirwe iby'inzira. Nyamujyiryanino ati nuko nshuti yanjye reka tugende. Bombi barajyana maze mudakurwa ku ijambo aravuga ati ngeho ndasubira iwanjye sinshaka kujyana n'abayobejwe bityo b'ibicucu. Maze ndota yuko mudakurwa ku ijambo amaze gutaha Mukristo na Nyamujyiryanino banyuraga mu kibaya baganira batangira kuganira batya. Mukristo abaza Nyamujyiryanino ati nshuti yanjye Nyamujyiryanino uri umugabo ki nishimiye yuko wemeye ko tujyana. Mudakurwa ku ijambo nawe yaba yarababajwe nkanjye n'imbaraga z'ibitaraboneka n'ubwo wabitera ntaba yatebutse kudusiga ngo atahe. Nyamujyiryanino ati nuko Mukristo kuko dusigaye twiherereye nuko dusigaye twiherereye ongera umbwire ibyaho hantu tujye uko bisa kandi ibyo dukwiriye gukorera kugira ngo tubitunge. Mukristo ati ndushaho kubyibwira mu mutima kuruta kubivugisha ururimi ariko kuko ushaka kubimenya ndabigusomera mu gitabo cyanjye. Nyamujyiryanino ati uratekereza yuko amagambo yo mu gitabo cyawe ari ay'ukuri rwose. Mukristo aramusubiza ati nay'ukuri kuko yandikishijwe nitabasha kubeshya. Dusomye muri Tito ibice igice cya mbere umurongo wa kabiri reka tuwasome mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo tubone gukomeza. Tito ibice bibiri igice cya mbere umurongo wa kabiri haranditse ngo uhugura abasaza kugira ngo be gukunda ibisindisha bitonde badashayisha be bazima mu byo kwizerwa n'urukundo no kwihangana. Hanyuma Nyamujyiryanino ati uvuze neza ariko se nayahe. Mukristo ati hariho ubwami butazashira uzabamo n'ubugingo buhoraho tuzaherwa kugira ngo tuzabe muri ubwo bwami bw'iteka ryose. Nyamujyiryanino ati uvuze neza ariko se ibindi ni ibiki. Mukristo ati hahirwa amakamba y'ubwiza tuzahabwa n'imyenda izatuma turabagirana nk'izuba ryo mu ijuru. Nyamujyiryanino ati ibyo ni byiza cyane ariko se ibindi ni ibiki. Mukristo ati nta kurira kuzabayo cyangwa agahinda kuko nyiraho azahanagura amarira yose ku maso yacu. Nyamujyiryanino ati ariko se tuzabanayo n'abandi. Mukristo ati tuzabanayo n'abantu ibihumbi n'inzovu badutanzeyo muri abo nta n'umwe ugirira mugenzi we nabi ahubwo bose barakundana kandi nabera bose bagendera mu maso y'Imana bahagaragara imbere yayo bashimwa nayo iteka ryose. Kurangiza byose mu magambo make tuzabonayo abakuru bambaye amakamba y'izahabu kandi tuzabonayo abantu batemaguwe n'abisi n'abatwitswe n'abagaburiwe inyamaswa n'abarocywe mu nyanja babahora urukundo bakundaga nyiri icyo gihugu bose ari bazima bambaye kudapfa nk'umwenda. Imana ishimwe. Nyamujyiryanino ati ayo magambo ndayumvise ibineza neza byenda kunyica ariko se birashoboka kubitunga dukora iki kugira ngo tubihabwe. Mukristo ati ibyo umwami utwara icyo gihugu yabyandikishije muri iki gitabo uko ibyo bisobanurwa mu magambo make niba tubikunda rwose azabiduhera ubuntu. Nyamujyiryanino ati yewe ibyo biranejeje cyane twihute cyane. Mukristo ati simbasha kwihuta nk'uko nashaka kuko mbuzwa n'uyu mutwaro mpetse. Maze ndota yuko bamaze kuganira bagera batyo ku Isayo irimo ibyondo byinshi yari iringanije icyo kibaya nabo kuko batitondaga batungurwa no kugwa muri iyo Sayo kandi iyo Sayo yitwaga Gahindagasaze. Bamaramo umwanya bagerageza kwisayura bivurunga cyane mu byondo Mukristo atangira gusaya cyane kuko yari ahetse wa mutwaro. Maze Nyamujyiryanino aramubaza ati Mukristo we mbese ugeze
Mukristo aramusubiza ati nanjye simbizi rwose. Nyamugiryo nina byumvise atangira gushoberwa ararakara abaza mugenzi we ati uko ni kwa kwishima wahoze umbwira ubwo tubanje kubona ibyago dutya mu rugendo rwacu rusigaye bizacura iki nabonye mva hano nkiri muzima nagusigiye icyo gihugu cyiza nabonye mva hano nkiri muzima nagusigira icyo gihugu cyawe cyiza akaba ari wowe ukiragwa wenyine maze agira umwete yisayo ragana ku ruhande rw'isayo rwerekeye iwabo aragenda mukristo ntiyasubira kumubona nuko mukristo asigara wenyine avuye agurika mu isayo gahindagasaze ariko ntiyareka kugira umwete wo kugera hakurya aherekeye rya rembo rito agerayo ariko ananirwa kwisayura n'umutwaro ahetse maze ndota umugabo witwa mutabazi azaho ari aramubaza ati ni iki kikugejeje hano mu Kristo ati umugabo witwa mubwiriza butumwa niwe wanyubeye inzira kandi niwe wanyeretse iri yaremba kugira ngo muhungu umujinya wenda gutera nkijyayo nsaya hano mutabazi ati ni iki cyatumye utitegereza amabuye yo gutaragurikiraho mu Kristo ati nuko nirukanwaga n'ubwoba cyane bituma mpungira mu nzira y'ubusamo ndasaye mutabaza ati mu kuboko kwawe amukuboko aramukurura amukuramo amushyira humutse amutegeka gukomeza kugenda maze negera wamukuyemo ndamubaza nti ubwo inzira iva mu mudugudu ubwo inzira iva mu mudugudu y'irumbukiro ijya kuri iriya rembo rito idaca handi keretse hano niki cyatumye badatinda Isayo kugira ngo bagenze bajyayo bagende neza batarohamye aransubiza ati Isayo ntiyatindwa igitume datindwa nuko ihora ishyirwamo ico nibyondo bizanwa no kwemezwa k'umuntu ko ari umunyabyaha nico gituma yitwa Isayo gahindagasaze iyo umunyabyaha kanguwe nuko amenye ko ari uwo kurimbuka umutima we wuzura ubwoba bwinshi no gushidikanya kwinshi n'ubwihebe bwinshi nuko ibyo biteranira hamwe bigasanganira muri Isayo nico gituma ari habihatya umwami ntakunda ko hagumya kumera hatya nanjye ubwanjye nzi yuko ibyigishwa byiza uduhumbagiza byuzuye amagare inzovu ebyiri byamizwe n'aha hantu kandi ibihe byose bajyaga babikura ahantu hose wo mu bwami bw'umwami wacu kandi abahanga b'ibyo bavuga yuko ari ibyo birusha ibindi kwatinda ariko haracyari Isayo gahindagasaze kandi niko hazahora nibamara gukora ibyo bashobora byose ariko umwami yategetse ko bahashyira amabuye yo gutarukiraho kandi koko ariho akomeye meza hagati y'Isayo ariko iyo ijuru rirwaye Isayo irushaho kuzikura ibyondo bigatuma ayo mabuye aboneka biruhije kandi naho abantu bayabonye impungenge zibatera guteshuka bagasaya rwose nubwo ayo mabuye yo gutarukiraho hari ariko iyo bamaze gutambuka riri yarembo bagenda heza nuko ndota Nyamujyiryanino asohoye iwe abaturanyi be baza kumusuhuza bamwe muri bo bamushima ubwenge kuko yagarutse abandi bamwita umupfu kuko yaharanye amagara na Mukristo abandi bamukoba bamwita umunyabwoba bati ubwo wari utangiye urugendo ukagarurwa n'ibirushya bike so kwitera igisuzuguro nuko Nyamujyiryanino yicarana nabo amwaye maze hashize umwanya ashyize umutima mu nda abaturanyi be barahindukira bafatanye nawe kunegura mu Kristo nuko ibya Nyamujyiryanino birangiriraho ibyo bikiraho mu Kristo yagendaga wenyine yitegeye umugabo bagiye guhura bahuriye mu mayira abiri uwo mubahuye yitwaga Bwengebwisi yari atuye mu mudugudu witwa Bwenge bwa Kamere umudugudu ukomeye cyane uheranye n'uwo Mukristo yavuyemo ubwo uwo mugabo abonye Mukristo asa n'umuzi kuko ibyo kuva mu mudugudu we witwa Rimbukiro byari byaramamaye cyane atari mu mudugudu wawo gusa n'ahandi byaruko nuko Bwengebwisi amukekeshwa no kubona agenda aremerewe no kumva asuhuza umutima aniha nicyo cyatumye abanza kumubaza ati wa mugabo urajya he kuremereye gutyo Mukristo aramusubiza ati ndaremereye kuko nta wundi ushumubabaro kandi umbajije uti urajya he ndajya kuri ririya rembo nerekeye kuko ariho nabwiwe yuko ariho bazambwiririza ibintu uyu mutwaro uremereye Bwengebwisi aramusubiza ati
mbese ufite umugore n'abana? Mukristo aramusubiza ati, ndabafite ariko sinkibasha kubishimira nka mbere, kuko nanijwe no kuremererwa n'uyu mutwaro, ngira ngo meze nk'utabafite. Bwengebwisi aramusubiza ati, nakugira inama, wanyumvira? Mukristo ati, ibaye ari nziza nakumvira kuko nishaka. Bwengebwisi ati, inama yanjye ni iyi, tebuka cyane uruze umutwaro wawe, kuko utazashyitsa umutima mu nda utaragenza utyo, kandi utaragenza utyo ntiwabasha kwishimira imigisha Imana yaguhaye. Mukristo ati, icyo nicyo nshaka, gukurwaho uyu mutwaro uremereye, ariko ubwanjye simbasha kururutsa mu mugongo. Nicyo gitumye njya iyo ngiyo, kugira ngo nkureho nk'uko nkubwiye. Bwengebwisi ati, ninde wakubwiye ko ariyo nzira ukwiriye kunyuramo kugira ngo ukurweho umutwaro wawe? Mukristo ati, ni umugabo nibwiye ko ari umunyacyubahiro ukomeye cyane, ndamwibutse, yitwa Mubwiriza Butumwa. Bwengebwisi ati, inama yakugiriye ni mbi, mu isi nta nzira ihwanyije gutera ubwoba n'imiriho niyo yakohereje kunyuramo. Nawe numwumvira uzabona ko ariko biri. Nanone mbonye yuko ugiremo ibyago, kuko mbonye wivurunze mu Isayo Gahindagasaze, ariko iyo Sayo ni itangiriro ry'ibyago biza ku banyura muri iyo nzira. Nyumvira, dore ndi umusaza mukuru, ndakuruta rwose. Mu nzira unyuramo uzasangamo imiriho n'umubabaro n'inzara n'ibyago no kwambara ubusa no gucumitwa inkota. Uzasangamo n'intare n'ibiyoka n'umwijima n'urupfu, ntuzabura kurusangamo. Ibyo byose ni iby'ukuri koko, abantu benshi barabihamye. None ni iki gitumye utebuka utyo kwicisha kumvira umushyitsi? Mukristo ati, uyu mutwaro mpetse urusha ibyo byose uvuze kuntera ubwoba, nawukurwaho ibyo byo mu nzira biribazwa. Bwengebwisi ati, watangiye ute kugira? Mukristo ati, nawe utangijwe no gusoma iki gitabo mfite mu ntoki. Bwengebwisi ati, nanjye niko nakekaga. Bikubayeho nk'uko biba no ku bandi benshi badakomeye, bishyira mu byo badashobora kugeraho, bakagwa mu mibabaro, bahagarika umutima nkawe. Uko guhagarika umutima ntikubakuramo ubugabo gusa, nk'uko mbonye yuko ubukuyo, ariko gutuma birukira kwigerezaho kugira ngo bahabwe ibyo batazi. Mukristo ati, ariko ngeho nzi icyo nshaka, ni ugukurwaho uyu mutwaro uremereye. Bwengebwisi aramusubiza ati, ariko ni iki gituma ushaka kuwukurwaho muri iyo nzira irimo ibyago byinshi? Wakwihanganira kunyumva? Nakubwiriza uburyo wabona icyo ushaka udateye n'ibyago ugiye kwisanganiza, kandi ako gakiza kari hafi. Nuko mu cyimbo cy'ibyo byago uzabona amahoro menshi no kugubwa neza. Mukristo ati, ndakwinginze ungire iyo nama. Bwengebwisi ati, dore muri biriya birorero ahitwa Ngeso Nziza harimo umugabo witwa Mwikirisha Amategeko. Ni umunyabwenge bwinshi wubahwa cyane, azi neza gukuraho imitwaro ku bantu nk'uwo uhetse uwo. Kandi ubwanjye nzi neza yuko yafashe benshi bameze batyo, kandi azi no kuvura abasajijwe n'imitwaro yabo. Wajya ahari ntiwabura gufashwa vuba. Inzu ye ntiri kure, ni nk'urugendo rw'igice gito cyane cy'isaha, kandi yaba atari yo afite umuhungu mwiza witwa Mvugo Nziza, ahwanije na se gukora uwo murimo. Aho niho uri bukurirweho uwo mutwaro. Kandi waba udashaka gusubira mu mudugudu wavuyemo, nanjye sinshaka gusubirayo, nuko uzatumira umugore wawe n'abana bawe mubane muri uwo mudugudu. Hariya amazu arimo ubusa, wagura imwe watanga bike. Ibyo kurya byaho ni byiza kandi bigurwa igiciro gito. Abantu muzaturana n'abanyangeso nziza bazakubaha, bituma urushaho kugubwa neza. Mukristo yumvise ibyo amara akanya ashidikanya, maze yemera kumwumvira, yibwiye ati, niba yavuze ukuri nagira ubwenge, nakurikiza inama ngiriye. Maze aramubaza ati, inzira ijya k'uwo muntu mwiza irihe? Bwengebwisi aramwerekera ati, ntureba uriya musozi muremure. Mukristo ati, ndawubona. Bwengebwisi ati, komeza inzira ikikiye uwo musozi, inzu uri bubanze kugeraho niyo ye. Nuko Mukristo ateshwa inzira ye, akomeza inzira ijya kwa Mwikirisha Amategeko kugira ngo amufashe. Maze ageze hafi y'uwo musozi, abona utumbagiye cyane, kandi abona uruhande rwawo ruhereranye n'inzira
rubogamye cyane bitumye atinya gukomeza kugenda kugira ngo umusozi utamugwira. Nuko arahagarara ayoberwa icyo ari bukore, kandi umutwaro we urushaho kumuremerera uko amuremereraga atarateshwa inzira. Kandi uwo musozi urabye ibirimi by'umuriro, agira ngo agiye gushya. Aratutubikana ahinda umushyitsi, atangira kwicuza kuko yumviye Bwengebwisi. Uwo mwanya abona mubwiriza butumwa azahari agira ipfunwe, maze mubwiriza butumwa aramwegera amugezeho amureba igitsura gikomeye, aramubaza ati wazanywe n'iki aha? Mukristo araceceka ntiyagira icyo amusubiza. Mubwiriza butumwa arongera amubaza ati si wowe nabonye uririre inyuma y'umudugudu warimbukiro? Mukristo aramusubiza ati mutware ni njyewe. Mubwiriza butumwa ati sinakuyoboye inzira ijya kuri rya rembo rito? Mukristo aramusubiza ati mutware we wanyi warayinyoboye. Mubwiriza butumwa ati nuko rero niki gitumye utareka kuyoba, none dore nturi mu nzira? Mukristo ati maze kwambuka Isayo Gahindagasaze, nahuye n'umuntu ni wanyoheje kujya mu birorero biri imbere ngo ndabonamo umugabo ubasha kunkuraho umutwaro wanjye. Mubwiriza butumwa ati asate? Mukristo ati yasaga n'umuntu mwiza, ambwira byinshi bitinze nemera ibyo ambwiye nza hano, maze mbonye umusozi ubogamiye iyi nzira cyane ushaka kungwira ndahagarara. Mubwiriza butumwa ati uwo muntu yakubwiye iki? Mukristo ati yambwiye kwihuta ngo nkurweho uyu mutwaro, nanjye nti nicyo nshaka, nti nicyo gitumye njya kuri rya rembo kugira ngo bambwirireyo ibyo ndi bukore ngo ngere ahantu ho kukurirwaho. Ambwira yuko anyereka inzira nziza y'ubusamo itarimo ibyago nk'iyo wanyoboye, kandi ambwira ibyo mwikirisha amategeko n'umwana we ndabyemera nteshwa inzira, none sinzi icyo ndi bukore. Mubwiriza butumwa ati buhagaze aho gato mbanze nkubwira amagambo y'Imana. Mukristo ahagarara atengurwa. Mubwiriza butumwa ati mwirinde mutanga kumva iyo ivuga ubwo babandi batakize, kuko banze kumva uwabahanuriye mu isi twe tuzarushaho cyane kudakira niba dutera umugongo itubwira iri mu ijuru. Kandi ati nasubira inyuma umutima wanjye ntuzamwishimira, nasubira inyuma umutima wanjye ntuzamwishimira. Maze abisobanurira ati nawe urirukira mu byago utangiye kwanga inama wagiriwe n'Imana isumba byose, ukura ikirenge cyawe mu nzira y'amahoro usigazaho hato ukajya mu kaga ko kurimbuka iteka. Uwo mwanya Mukristo amwikubita imbere nk'upfuye arataka ati mbonye ishyano ndapfuye. Mubwiriza butumwa yibonye amufata ukuboko kw'iburyo aramubwira ati abantu bazababarirwa icyaha cyose n'igitutsi, kandi we kuba utizera ahubwo ube uyizeye. Mukristo asubiza umutima mu nda ho gatoya arabyuka amuhagarara imbere atengurwa nka mbere. Mubwiriza butumwa ahita amubwira ati gira umwete cyane wo kumenya ibyo ngiye kukubwira, reka nkubwire uwakubeshye kuko uwari we n'uwo yakoherejeho uwari we uwo mwahuye yitwa Bwengebwisi, kandi koko izina ni ryo muntu kuko aryoherwa n'amagambo y'isi gusa. Nicyo gituma ajya mu mudugudu witwa Ngeso Nziza gusengerayo, kandi igituma arushaho gukunda ibyo iyo myigishirize nuko imukiza kurenganywa azira umusaraba, kandi kuko ameze atyo ashaka kugoreka inzira zanjye nubwo ari nziza. Nuko mu nama yakugiriye ukure kwangamo amagambo atatu cyane, irya mbere nuko yakuyobeje, irya kabiri nuko yahirimbaniye kukwangisha umusaraba, irya gatatu nuko yakuyoboye mu nzira ijya mu mitegekere y'urupfu. Irya mbere ukwiriye kwanga uko yakuyoboye, kandi nawe ukigaya ko wamwumviye. Ubwo wagenjeje utyo ubugaye inama wagiriwe n'Imana kugira ngo wemere iyo wagiriwe na Bwengebwisi. Umwami Yesu yaravuze ati mugire umwete wo kwinjira mu irembo rifunganye, kuko irembo rifunganye n'inzira ari ntoya ijya mu bugingo, kandi abinyuramo ni bake. Muri iryo rembo rito no muri iyo nzira iricamo niho wa munyabyaha yagutesheje asigazaho hato akakuzanira kurimbuka. Noneho wange ko yakuyobeje, nawe wigaye rwose ko wamwumviye. Irya kabiri ukwire kwanga ko
yahirimbaniye kukwangisha umusaraba kuko wategetswe kuwukunda ukakurutira ubutunzi babitse bwose kandi umwami w'icyubahiro yakubwiye yuko ushaka gukiza ubugingo bwe azabura kandi yuko umukurikira ntiyange se na nyina n'umugore we n'abana be na se nabashiki be ndetse n'ubugingo bwe wadashobora kuba umwigishwa we ibyo yukuri yavuze yuko utabasha kubona ubugingo utabufite utabifite umuntu yakoshya ate yuko bikuzanira urupfu iyo myigishirize nayo ukwiriye kuyanga urunuka irya gatatu ukwiriye kwanga ko yakuyoboye inzira ijya kugabura kuzana urupfu nicyo gituma ukwiriye kwitegereza uwo yakoherejeho ukamenya ko adashobora na hato kugukiza umutwaro wawe uwo yakoherejeho ngo akunihure witwa mwikirisha amategeko witwa mwikirisha amategeko ntabasha gukiza umutwaro wawe nta muntu n'umwe yigeze gukuraho umutwaro kandi ntawe wateze kuzawukuraho nimubasha gutsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko kuko iyo mirimo itabasha gukuzaho umuntu wese umutwaro we nuko rero bwenge bw'isi si uwo mu bwoko bw'imana kandi mwicisha amategeko ni umuriganya kandi umwana we mvugo nziza nubwo amwenyura n'indyarya gusa ntabasha kugufasha kandi nta kindi kintu wababariwe inkuru y'abo bapfapfa kandi nta kindi wabaririwe inkuru y'abo bapfapfa keretse kugira ngo uyobjwe inzira nari nakuyoboye ukuzwe ho agakiza kawe nubwo buriganya maze mubwiriza butumwa amagara ijuru guhamya ibyo avuze uwo mwanya kuri uwo musozi mu Kristo ahagaze munsi hava amagambo n'umuriro atinya cyane umusatsi umva ku mutwe aya magambo naya ngo abiringira imirimo itegetswe n'amategeko bose n'ibivume kuko byanditswe ngo havume umuntu wese udahirimbanira ibyanditswe ngo abikore nuko mu Kristo ariheba ko ari bupfe arataka avuma igihe yahuriye na bwenge bw'isi yigaya cyane ko yamwumviye akorwa n'isoni yibutsa yuko amagambo ye akurikije kamere y'umuntu gusa yashoboye kumutesha inzira itunganye maze arongera abaza mubwiriza butumwa ati utekereza ute ndacyafite ibyiringiro byo gukira nakwemererwa gusubira mu nzira nziza nkajya kuri rya rembo simpeshejwe n'icyaha cyanjye simpejeshwe n'icyaha cyanjye nkagaruka n'isoni nihaniye kuko numviye wa mugabo ariko icyaha cyanjye cyababarirwa mubwiriza w'ubutumwa aramusubiza ati icyaha cyawe kirakomeye cyane kuko kirimo ibi bibiri wayobye inzira nziza kandi uca mu nzira ibuzanywa ariko umukomerezi w'irembo ari bukwakire kuko akunda abantu icyakora wirinde utongera kuyoba ukarimbukira mu nzira yawe kuko umujinya we ukongezwa vuba nuko mu Kristo atangira gusubirayo mubwiriza w'ubutumwa aramusoma aramumwenyurira amusezeraho ati ku mana mu Kristo agenda yihuta ntiyagira uwo bavugana mu nzira kandi umubajije ijambo ntamusubize ahubwo agenda nk'umuca ahabuzanywa ntiyabasha kwibwira ko avuye mu kaga ataragira mu nzira yaretse kumvira inama ya bwenge bw'isi hashize umwanya agera ku irembo hejuru iryo rembo hari handitswe ngo mukomange murakingurirwa Matayo 24:14 niko bavuga akomanga ubwa mbere n'ubwa kabiri arakomeza agira kenshi kandi aririmbisha ati ab'imbere ndabasaba mwemere ko ninjira nubwo nyirinzu mwiza nzi ko namugomeye simbikwiriye na gato ariko ankingure sinzasiba iteka ryose kuririmba ishimwe rye nyuma ku rugi rw'irembo haza umuntu witwaga Rukundo aramubaza ati urinde uturutse he urashaka iki Mukisa ati ndi umunyabyaha wababajwe n'ibyaha byinshi bindemereye nutse mudugudu witwa Rimbukiro ndajya ku musozi Siyoni kugira ngo nkizwe umujinya wenda gutera noneho ndashaka kumenya yuko wemeye kunkingurira kuko nabwiye yuko iyo nzira ijyayo ica muri irembo nuko Rukundo aramubwira ati ndabyemere rwose avuze atyo aramukingurira maze Mukristo akinjira wa wundi amukururira kumwinjiza vuba Mukristo aramubaza ati kunkurura iki Umuntu ati hafi y'irembo hari ibigome igihome gikomeye cyitwa Bezeburi Matayo ibice 12:24 reka tuhasome Matayo ibice 12:24 Matayo ibice 12:24
aravuga amagambo meza avuga ngo ariko bafarisayo babyumvise baravuga ati uyu nta wundi umuha kwirukana abadayimoni keretse Belizebuli umutware w'abadayimoni niwe mutware wacyo uwo nabo bana barasa abegereye irirembo kugira ngo bapfe bataraninjira mukristo aramusubiza ati nubwo ibyo binteye ubwoba ndanezerewe maze kwinjira umukomeza aramubaza amaze kwinjira umukomeza aramubaza ati ninde ukuyoboye inzira umukristo aramusubiza ati mubwiriza butumwe niwe wantegetse kuza ahangaha ngo nkomange nkuko nkoze kandi ngo uri bumbwire ibyo nkwiriye gukora rukunda ati urugi rukingutse rushizwe imbere yawe nawe ubasha kurikinga umukristo ati none ntangiye kureba umumaro uvuye mu bwihari bwanjye rukunda ati niki gitumye uza wenyine umukristo ati nuko mu baturanyi banjye ari nta n'umwe wamenye ko ari mu kaga nkuko njyewe nabimenye rukunda ati nta wamenye yuko uri buze umukristo ati umugore wanjye n'abana banjye babanje kubona ngenda barampamagara ngo ngaruke kandi n'abaturanyi banjye bamwe bahagaze bampamagara ngo ngaruke maze nipfuka mu matwi ndaza rukunda ati nta wukurikiye ngo akoshye kugaruka umukristo ati mudakurwa ku ijambo Nyamujyiryanino bankurikiye barankurikiye maze babonye yuko ntabakundiye mudakurwa ku ijambo asubirayo antuka cyane ariko Nyamujyiryanino azana nanjye umwanya mutoya rukunda ati niki cyamubuje kugera aha umukristo ati twazanye kugera aho twagereye ku Isayo Gahindagasaze dusayamo ku buryo butunguranye maze uwo muturanyi wanjye Nyamujyiryanino akuko umutima ntiyakunda gukomeza inzira ahubwo agana ku ruhande rw'Isayo rwerekeye iwabo arisayura arambwira ati ngusigiye icyo gihugu cyiza aba ari wowe ukiragwa wenyine maze tugende intatane akurikira mudakurwa ku ijambo ngeho ndaza ngana kuri irirembo rukunda ati nishyano ndamubabariye mbega akunda ubwiza bwo mu ijuru urukundo ruke rutamwemeza kwihara ngo abone ibirusha naho ari bike mukristo ati ibyanya mugirya nino mbivuze uko biri ariko navuga n'ibyanye ntibyabiruta yasubiye iwe koko ariko nanjye nayobeye guca mu nzira y'urupfu kuko nohejwe n'amagambo yitwa Bwengebwisi rukunda ati niwe mwahuye nzi yuko atabuze kukugira inama ngo ujye ku nshuti ye mwicisha amategeko kuruhirwa nawe kuruhurwa nawe bombi nabariganya gusa mbese wumva iyo nama mukristo ati narayumviye ngeze aho ubwoba buranyica burambuza nagiye gushaka mwikirisha amategeko ngeze aho nibwiriye yuko umusozi uhereranye n'inzu ye ugiye kungwira sinabuze guhagarara rukunda ati umusozi wishe benshi kandi uzica n'abandi benshi wahiriwe wowe utamenaguwe nawe mukristo ati nahiriwe koko kandi sinzi uko mba nabaye iyaba umbwiriza butumwa tutongeye guhura ngo asange nibwira imibabaro yanjye reka nagize imana ko yongeye kuza aho ndi kuko mba ntabashije na gato kuza aha none nje nk'uko ndeba uko icyuruta nuko nakwishwe nakwishwe n'uwo musozi birutwa nuko nahagarara ntiyamvugana n'umwami wanjye kandi ungiriye ubuntu bwinshi kuko wemeye kunyinjiza ungiriye ubuntu bwinshi kuko wemeye kunyinjiza rukunda ati ntitugire uwo tubuza tumuhoye icyo yakoze ataraza naho byaba byinshi bibi ntubirukana na hato noneho mukristo mwiza reka nguherekeza akanya gato nkwigisha iby'inzira ukwiriye kunyuramo reba imbere urareba iriya nzira ifunganye niyo nzira yawe yaharuwe na basogokuruza bera n'abahanuzi ba kera na kristo ubwe n'intumwa ze igororotse ubudakebakeba niyo nzira yawe mukristo ati ntaho icyamiye cyangwa ihuriye n'izindi byatuma utahaza yoba rukunda ati ihuye n'izindi nyinshi koko ariko izo zirakebakeba kandi ni ngari cyane nyamara ubasha gutandukanya inzira n'imbi utya kuko inzira yonyine ari yo igororotse ifunganye
kuko inzira yonyine ari igororotse kandi ifunganye. Maze ndotamo Kristo amubaza kandi yuko abasha kumukura umutwaro ahetse kuko yaratarawukurwaho kandi atabashije kuwikuraho na hato. Urukundo ati ihangane ni umutwaro wawe ugera ahantu ho gukirizwa kuko ariho uzivushiriza mu mugongo wawe ukagwa. Maze Mukristo arakenyera yitegura kugenda. Rukundo aramubwira ati niwicuma umwanya uragera ku nzu ya Musobanuzi ukomange ku rugi ari bukwereka ibyiza. Maze Mukristo amusezeraho nawe amusezeraho ati ku Mana. Nuko Mukristo aragenda agera ku nzu ya Musobanuzi akomanga ku rugi kenshi bishyira kera ku rugi haza umuntu amubaza ati ninde? Mukristo ati mutware ndi umugenzi nabwiye n'inshuti ya nyiri nzu ngo nze hano mbone umumaro none ndashaka kuvugana nawe. Nuko wa wundi asubirayo ajya guhamagara nyiri nzu nawe aje abaza Mukristo ati urashaka iki? Mukristo aramusubiza ati mutware mvuye mu mudugudu w'irimbukiro ndajya ku musozi Siyoni kandi mukumirizo ku irembo rirasukirwaho ryo muri iyi nzira yambwiye ngo ningera hano uranyereka ibyiza cyane byo kugendesha neza mu rugendo rwanjye. Musobanuzi ati ngwino nkwereke ibikugirira umumaro. Maze ategeka umugaragu we gukongeza itabaza abwira Mukristo kumukurikira. Binjirana mu nzu imbere ategeka uwo mugaragu gukingura urugi rw'imbere ararukingura. Mukristo abona igishushanyo kimanitse ku nzu. Icyo gishushanyo ni icy'umuntu witonda cyane yararamye atumbiriye hejuru afite igitabo mu ntoki kirusha ibindi byose kuba cyiza kandi amategeko y'ukuri yanditswe ku minwa ye. Ibyiza biteye umugongo ameze nk'uw'inginga abantu kandi ikamba ry'izaburi rimanitse hejuru y'umutwe we. Mukristo arabaza ati ibisobanurwa bite? Musobanuzi aramusubiza ati uwo ni inyamibwa mu bantu igihumbi abasha kuvuga nkuko ya ntumwa yavuze ati nubwo mufite abayobora muri Kristo inzovu ntimufite baso benshi ninjye wababyayije ubutumwa bwiza muri Kristo Yesu. Bana banjye bato abo nongera kurabukwa kugeza aho Kristo azaremererwa muri mwe. Kandi ubwo umureba araramye atumbiriye hejuru akagira igitabo mu ntoki kirusha ibindi byose kuba cyiza amategeko y'ukuri akandikwa ku minwa ye ni ukugira ngo bikwereke yuko umurimo we ari ukumenya ibihishwe no kubihishurira abanyabyaha. Nicyo gituma ureba ahagaze nk'uwinginga abantu kandi ubwo ureba ateye umugongo iby'isi ikamba rikaba rimanitse hejuru y'umutwe we ni ukugira ngo bikwereke ko agayiye ibya none urukundo akunda umurimo wo gukorera shebuja bituma atazabura kugororerwa icyubahiro n'ubwiza mu gihe kizaza. Kandi igitumye iki gishushanyo ari cyo mbanza kukwereka ni uko uwo muntu ari we wenyine wategetswe n'umwami nyir'igihugu ujyamo ngo akuyobore nugera mu binaniranye byo mu nzira. Nicyo gituma ukwiriye kwita cyane ku cyo nkweretse no kujya ukibuka cyane kugira ngo utazakurikira abirarira ko babasha kukuyobora neza ariko inzira yabo ijya mu irimbukiro. Maze afata Mukristo mu ntoki amwinjiza mu nzu nini yuzuye umukungugu mwinshi cyane kuko iteka batayikuburaga na hato. Nuko Mukristo amaze kuyitegereza akanya Musobanuzi ahamagara umugabo aramubwira ati kubura. Arakubura uwo mwanya umukungugu utumukira hose ujya Mukristo mu mazuru ushaka kumuzibiranya. Maze Musobanuzi abwira umuja wari uhagaze aho ati zana amazi uminjagire mu nzu. Azana amazi arahaminjagira maze bakubura iyo nzu bayiboneza bitabababaje. Mukristo ati ibyo bisobanurwa bite? Musobanuzi ati iyo nzu ni umutima w'umuntu wese watunganijwe n'ubuntu bwiza buvugwa mu butumwa. Uwo mukungugu n'ibyaha yavukanye n'ibyo yononesheje umutima we byamwanduje wese uwabanje gukura ni amategeko ya Mose. Uwazanye amazi akayaminjagiramo ni ubutumwa bwiza. Wabonye yuko wa mbere atangiye gukubura umukungugu ugatumukira hose ukamubuza kuboneza inzu ahubwo ugashaka kuzibiranya. Ibyo ni ukugira ngo bikwereke yuko amategeko ya Mose atabasha gukura ibyaha mu mutima nubwo abihishura akabibuza ahubwo arabihembura. Abaroma 7:9.
Abaroma ibice birindwi umurongo wa cyenda. Abaroma ibice birindwi umurongo wa cyenda aravuga amagambo meza avuga ngo nanjye kera nari muzima ntafite amategeko, maze itegeko rije icyaha kirahembuka mpera ko ndapfa. Akabiha imbaraga, akabigwiza mu mutima w'umuntu kuko atamushoboza kubinesha. Kandi wabonye umuja aminjagira amazi mu nzu, bituma bayiboneza bitabababaje. Ibyo ni ukugira ngo bikwereke yuko ubutumwa bwiza iyo bwinjiranye n'ubuntu bw'Imana mu mutima w'umuntu, ibyaha bineshwa bigatsindwa. Nk'uko wabonye uwo muja aminjagira amazi mu nzu, umukungugu ntutumuke, kandi umutima wozwa no kwizera ubutumwa, ukaba ukwiriye guturwaho n'umwami w'icyubahiro. Kandi ndota Musobanuzi afasha mu Kristo umuntu acyamujyana mu nzu nto irimo abana bato babiri bicaye mu ntebe, umukuru witwaga Munyepfa, umuto witwaga Mwihanganyi. Munyepfa yasaga n'uganya cyane, ariko Mwihanganyi yarashyikije umutima hamwe. Mu Kristo arabaza ati, Munyepfa aganyira iki? Musobanuzi aramusubiza ati, aganyira ko umurezi wabo bombi ashaka ko bategereza kuzahaga ibyiza byabo mu itangiriro ry'umwaka utaha, ariko Munyepfa byose arabishaka. Nona Mwihanganyi yemeye gutegereza. Nuko kuri Munyepfa haza umuntu amuzaniye isaho yuzuye amafaranga, ayamusuka imbere. Munyepfa arayatoragura arayishimira kandi aseka. Mwihanganyi amuratira. Hashize umwanya muto aba arayamaze arakena, asigarana ubushwambagara gusa. Mukristo ati, nsobanurira ibyo neza. Musobanuzi ati, abahungu ni ibishushanyo, Munyepfa ni igishushanyo cy'ab'isi, Mwihanganyi ni icy'ab'igihe kizaza. Nk'uko ubibonye, Munyepfa ashatse ibye byose none muri uyu mwaka, ashatse ibye byose muri uyu mwaka, bisobanurwa ngo muri iyi si. Uko niko ab'isi bameze, bifuza guhabwa ibyiza byabo byose none ntibabasha kwihangana ngo bategereze undi mwaka, uwo ni wo si yindi izaza, bagahabwa ibyiza byabo, ahubwo bakunda wa mugani ijana riragurwa rirutwa n'imwe itashye, bakawurutisha iby'Imana yahamije byose by'ibyiza byo mu gihe kizaza. Ariko wabonye ko yamaze ibye vuba cyane, ntagira ikindi asigarana keretse ushwambagara. Ku iherezo ry'isi uko niko bizaba kubahwanye nawe bose. Mukristo ati, noneho mbonye yuko Mwihanganyi ari we ufite ubwenge bwiza ku mpamvu nyinshi. Ya mbere ni uko ategereza ibirushaho kuba byiza, ya kabiri ni uko azagirana ibye n'ubwiza bwabyo, ubwo wa wundi azaba afite ubushwambagara gusa. Musobanuzi ati, ongeraho nibi, ubwiza bwo mu gihe kizaza ntibuzasaza, ariko ibya none bishora vuba. Nicyo gituma Munyepfa atagira impamvu nziza yo kuratiririza Mwihanganyi yuko yabanje guhabwa ibyiza birutaho, kubera ko ibibanza bitabura gusimburwa n'ibiheruka, ariko ibiheruka bitagira ibibisimbura kuko ari nta kindi kibikurikira. Nicyo cyatumye ibi bivugwa kuri wa mutunzi ngo, wahawe ibyiza byawe kiriho, Lazaro nawe yahawe ibibi. None aguwe neza hano na wowe urababazwa cyane. Ibi byanditse muri Luka 16:25. Mukristo ati, noneho mbonye yuko kwifuza ibya none atari byiza, ahubwo ko ibiruta ari ugutegereza ibizaza. Musobanuzi ati, uvuze ukuri kuko ibiboneka ari iby'igihe gito, naho bitaboneka bikaba by'iteka ryose. Icyakora nubwo bimeze bityo, ibya none bihereranye cyane no kwifuza kw'imibiri yacu, nicyo gituma byumvikana vuba, ariko ibizaza ntibigiye ihuriro na kamere y'umubiri, nicyo gituma bigumya kunyurana. Maze ndota Musobanuzi afashe mu Kristo mu ntoki amujyana ahantu hari umuriro waka mu nkike y'amabuye, mbona umuntu uhagazeho udatuza kusukamo amazi menshi ngo awuzimye, ariko umuriro ukarushaho kwaka cyane. Mu Kristo arabaza ati, ibi byo bisobanura iki? Musobanuzi aramubwira ati, uyu muriro ni umuriro ubuntu bw'Imana bukorera mu mutima wacu, usukamo amazi ngo awuzimye ni Satani, usukamo amazi ngo awuzimye ni Satani. Ariko igituma umuriro ukomeza kwaka nubwo awusukamo amazi, ndakikwereka ngwino urebe. Amujyana inyuma y'inkike asangayo undi muntu ufite imperezo y'amavuta akajya asuka mu muriro rwihishwa. Mukristo ati, ibisobanurwa bite? Musobanuzi ati, uyu ni Kristo udatuza gukomeza
umurimo watangiye gukorerwa mu mutima w'umuntu awukomeresha amavuta niyo buntu bwe. Nuko nubwo Satani ahirimbanira cyane konona imitima y'abantu ba Kristo ikomeza kuzura ubuntu bwe, urareba ko uyu muntu ahagararira inyuma y'inkike kugira ngo akomeze gucana umuriro. Ibyo ni ukukwigisha yuko abageragezwa turushywa no kumenya uko uwo murimo w'umuntu w'ubuntu bw'Imana ukorerwa mu mitima yacu. Kandi Musobanuzi yongera gufasha mu Kristo mu ntoki, gufata mu Kristo mu ntoki amujyana ahantu heza hubatswe inyumba nziza cyane. Mu Kristo ashimishwa cyane no kuyireba, kandi hejuru yayo abonaho abantu bagendagenda bambaye imyenda y'izabu. Nuko mu Kristo yamubaza ati twakwinjira? Musobanuzi amujyana bugufi bw'urwuri asanga abantu benshi baruhagaze iruhande nk'abashaka kwinjira ntibabihangare. Kandi bugufi by'urugi hari haciye hicaye umuntu ufite ameza imbere ye ariho igitabo cy'icupa n'icupa rya wino ngo yandike izina ry'uwinjira wese. Kandi mu muryango hari hahagaze abantu benshi bawurinda bifurebye ibyuma bafite intwaro biteguye gukomeretsa uko bashobora abashaka kwinjira. Mukristo abibonye aratangara. Nyuma abantu bose bashubijwe inyuma no gutinya abafite intwaro. Umukristo abona umuntu w'intwari yegereye umwanditsi aramubwira ati mutware andika izina ryanjye. Araryandika maze umugabo akura inkota yambara ingofero y'icyuma atwaranira mu bafite intwaro. Baramukubita cyane ntiyakuka umutima na gato, atangira kubakubita inkota cyane nk'umunyamaboko. Nuko amaze gukomeretsa inguma nyinshi abashaka kumubuza no gukomeretswa izindi nyinshi nabo abacamo bose yinjira mu nyumba. Uwo mwanya humvikana ijwi ryiza ry'abagendagendaga ku ipfundo ry'inzu bati injira injira mugenzi ugororerwe ubugingo budashira wabikiwe. Nuko arinjira bamwambika imyenda nk'iyabo. Mukristo aramwenyura aravuga ati ngira ngo menye uko ibyo bisobanurwa. Maze ati reka ngende. Musobanuzi aramusubiza ati buretse mbanze nkwereke n'ibindi bike ubone kugenda. Yongera kumufata mu ntoki amujyana mu nzu irimo umwijima harimo umuntu wicaye mu kazitiro k'icyuma. Uwo muntu agaragaje umubabaro mwinshi yicaye yunamiriye yitangiriye itama asuhuza umutima nk'uwenda gupfa. Mukristo arabaza ati ibi bisobanuye bite? Musobanuzi aramusubiza ati mubaza arakubwira. Mukristo abaza uwo mugabo turi iki? Uwo mugabo aramusubiza ati nduko ntarindi kera. Mukristo aramubaza ati kera wari umeze ute? Uwo mugabo ati nari umuntu wibwira ko ndi umukristo kandi niyitaga intungane n'abandi niko banyitaga. Nibwiraga ko ntunganiye kujya mu irembo mu rurembo rwo mu ijuru nkishimira kwibwira yuko nzasohorayo. Mukristo ati ariko none uri iki? Uwo mugabo ati none ndi umwihebe, nzitiwe no kwiheba nk'uko nzitiwe n'aka kazituro, simbasha gusohoka ndetse none sinkibibasha. Mukristo ati ni iki cyaguteye kumera utyo? Uwo mugabo ati ni uko naretse kuba amaso no kwirinda nakundiye kwifuza kwanjye ko kunjyanaho gushaka. Nakoze ibyaha by'ibyitumano byo kugomera umucyo w'ijambo ry'Imana no kugira neza kwayo. Nababaje umwuka wera aragenda sinkimufite. Nihamagariye Satani araza mbamo, narakaje Imana irandeka, ninangiye umutima uburyo butuma ntakibasha na gato kwihana. Umukristo abaza Musobanuzi ati bene uyu nta kiringiro na gito asigaranye? Musobanuzi aramusubiza ati mubaza. Umukristo abaza uwo mugabo ati nta kiringiro gifite na gike cy'uko utazarindirwa iteka muri ako kazitiro kwiheba? Umugabo ati ntacyo. Mukristo ati kuki umwana wishimwa si umunyembabazi nyinshi? Uwo mugabo ati namwibambiye ubwa kabiri, naramusuzuguye, nasuzuguye gukiranuka kwe, nakerenjeje amaraso ye, nahemukiye umwuka utanga ubuntu. Ubwo nakoze ibyo nivukije ibyasezeranijwe byose, nsigaje amagambo ateye ubwoba bwinshi avuga gucirwaho iteka kutazabura kumbaho n'umujinya w'umuriro w'inkazi uzandya kuko ndi umwanzi w'Imana. Mukristo ati ibyaguhinduye kumera utyo wabikoreye kugira ngo ubone iki? Uwo mugabo ati nabikoreye kugira ngo mpaze kwifuza kw'isi mbone ibinezeza byayo n'indamu zayo. Nibwiraga yuko nzabibonamo kwishima no kwinezeza kwinshi, ariko none ibyo byose bindye nk'inyo, bikambabaza nk'umuriro. Mukristo ati ariko none ntiwabasha guhinduka ngo wihane?
uwo mugabo ati Imana ihana ijambo ryayo ntirimpumuriza yuko mbasha kwizera ndetse ubwayo niyo yamfungiye muri aka kazituro k'icyuma abantu bose bo mu isi ntibashobora kunkuramo mbonye ishyano kwibwira iby'igihe kidashira kurambabaza nzihanganira nte imibabaro izambabaza mu gihe kidashira Musobanuzi anabwira Mukristo ati ujye wibuka ko uyu muntu ameze akubera akabaro iteka ryose Mukristo ati ibyo birantinyishije cyane Imana imfashe kuba amaso no kwirinda no gusenga nzibukira impamvu y'umubabaro w'uyu muntu ariko mutware igihe cyo kugenda ntikiragera Musobanuzi ati buretsegeho gato mbanze nkwereka ikindi kimwe ubone kugenda yongera gufata Mukristo mu ntoki amujyana mu yindi nzirimo umuntu wabyukaga ku buriri kandi acyambara yahindaga umushyitsi agatengurwa Mukristo arabaza ati niki gihindishije umuntu umushyitsi Musobanuzi amutegeka kubwira Mukristo impamvu zabyo uwo mugabo aramubwira ati iri joro rya cyena rose ijuru rihindutse umukara cyane kandi n'inkuba nyinshi zikubita nk'imirabyo irabya ndatinya amagare ku mutima rwose nuko ndaramye mbona ibicu byiruka vuba cyane birusha uko bisanzwe maze numva ijwi ry'impanda rirenga mbona umuntu wicaye ku gicu ingabo nyinshi zo mu ijuru zimugose bose bari bambaye umuriro waka ijuru naryo ryaragurumanaga numva ijwi rirenga riti abapfuye ni muzuke muze mucirwe imanza uwo mwanya ibitare birameneka ibituro birasama bapfuye barimo bavamo bamwe bishimaga cyane bararamye abandi bashaka kwitwikira imisozi ngo bihishe maze mbona wicaye ku gicu abumbuye igitabo ahamagara abo mwisi bose ngo bazaho ari ariko umuriro mwinshi uva kuri ye wakaga imbere ye ugashyira intera hagati ye n'abagiye gucirwaho imanza nkikwiriye gushyirwa hagati y'umucamanza n'abarezwe kandi numva abakorera wicaye ku gicu babwirwa ngo nimuteranye urukungu n'umurama n'ibishushungwa mu bijugunye mu nyanja yakumuriro uwo mwanya urugobo rudafite akagero rwasamira bugufi cyane bwaho nari mpagaze habamo umwotsi mwinshi n'amakara yaka n'amajwi ateye ubwoba kandi barategekwa ngo nimuhunike amasaka yanjye mu kigega uwo mwanya benshi barazamurwa bajyanwa mu bicu ariko ngiyeyo nsigara hasi kandi nshaka kwihisha sinabasha kuko wicaye ku gicu akimpanze amaso nibuka ibyaha byanjye umutima wanyu ndegura udaca maze ndakanguka ariko Mukristo ati ariko niki cyatumye ubitinya utyo uwo mugabo ati nuko nibwiraga yuko umunsi w'amateka usohoye nanjye nkaba ntawiteguye ariko icyarushije ibindi kuntera ubwoba nuko abamarayika bateranije bamwe bakansiga kandi nuko urugo rwobo rw'igihinomu rwasemeye bugufi cyane bwaho nari impagaze kandi nabazwaga n'ibyo umutima wanjye umpana nkibwira yuko wa mucamanza mpanze amaso iteka andeba igitsuri Musobanuzi abaza Mukristo ati ibyo byose umaze kubimenya Mukristo ati ye ndabimenye ibyo binteye byiringiro n'ubwoba Musobanuzi ati ujye ubyibuka kugira ngo bikubere imihunda yo kukurya insata burenge ngo ugire umwete mu rugendo rwawe Mukristo aracyenyera yitegura kugenda Musobanuzi ati umwuka wera umufashe abane n'uwiteka kugira ngo amuyobore inzira ijya muri rwa rurembo rwo mu ijuru nuko Mukristo agenda aririmba ati hano nahabonye ibingirira umumaro mwinshi iby'igikundiro ibiteye n'ubwoba n'ishure muri rugendo rwanjye ibizankomeza niki cyabateye kubinyereka mbyibwire mbimenye uko bingana shimirwa ibyo byiza Musobanuzi nshimiye n'Imana yakuntumyeho Imana ibaho umugisha mwinshi cyane ngira ngo kana gatabo k'umugenzi tubigarukiye kuri Musobanuzi ngira ngo ni igice cya karindwi ubutatu tuzakomeza ku gice cya munane hanyuma dukomeze ariko ndinginga Imana data twese iri mu ijuru kugira ngo ikomeze kugenda idusobanurira iby'iki gitabo turushaho kuba amaso turushaho kubera amaso ubugingo bwacu kandi ibyanditse muri iki gitabo tubigira ubuzima bwacu bwa buri munsi kuko uru ni urugendo rwa Mukristo kandi natwe turi mu rugendo rujya mu ijuru ariko uva mu murwa w'irimbukiro arimo arajya mu rurembo Siyoni
twese niko tumeze twavuye muri Egiputa simo tujya mu gihe cyo mwijuru dufite urugendo dukwire kunyuramo ariko umukristo yanyuzemo buri wese yumvemo kandi yitekerezaho kugira ngo umunsi Kristo azagaragara ku bicu tuzamusanganire reka dusome ijambo risoza iki gice cya karindwi kugira ngo tuze gukomeza n'andi magambo ku gice cya munani aho turi buhere ku musaraba turasoma muri Maraki ibice bitatu umurongo wa kabiri haravuga amagambo avuga ngo ninde uzabasha kwihangana ku munsi wo kuza kwe kandi ninde uzahagarara ubwo azaboneka kuko ameze nk'umuriro w'umucuzi n'isabune y'abameshi kandi azicara nk'ucura ifeza akayitunganya akayimaramo inkamba azatunganya abahungu ba Lewi azabacencure nk'uko bacencura izabo n'ifeza maze bazature uwiteka amaturo bakiranutse Imana tugire neza reka dusoreza ahangaha buri wese afata umwanya wo gutekereza kuri aya magambo dusomye umwuka wera w'Imana amwishurire byinshi biruseho nge ntago nabisobanura ariko nange witeka Imana ndifuza ko yoreza umwuka wera kugira ngo arusheho kunsobanurira iby'aya magambo ariko kandi nawe udukurikiye ufata umwanya wawe ubitekerezeho hanyuma tuzagarukire dusoma ku musaraba hari byinshi Imana atangiye gukora mu mitima yacu ndagushimiye nyagora ku ngoma ngushime kuko uri Imana nyamana uri Imana ikiranuka muri byose bw'ubuntu n'imbabazi tugirira nyemerera amagambo wandikishije muri iki gitabo binyuze mu iyerekwa Yohana Bunyane yagize arusheho ku buzima bwacu bwa buri munsi kandi arusheho gutuma turushaho gutinya aho twakuwe turusheho kugenda dusanganira umwami w'abami tugiriye neza kandi iki gitabo tuzakirangize cyarahinduye ubuzima bwacu ndagushimiye kugize neza mu izina rya Yesu Kristo twizeye amen